Guys, mwiriwe, nje gusubiza ino comment uyu muntu yanyandikiye ambwira ati ni gute wateranya video, nibyo ngiye kwereka, jya muri CapCut yawe urahe tugera hano hari new project uhita ukandaho ino video ndashaka itwara iminota mike cyane, aho nari utuntu k'utudomo tuba duhari kuri za video zawe, utundi kugenda nshushanyaho video zawe ufite wenda ushaka guteranya kubibona, nanjye ngiye kubikora hanyuma nawe uzabikore. Ubwo icyo uri bukore uraza ugenda udukandaho kuri turiya tudomo, hanyuma numara kugwiza video ushaka guteranya ko zingana itukanda hano, hanyuma biri loadinga bive kuri rimwe bigere ku ijana, nibimara kugera ku ijana bivuge ngo video yawe iraba yamaze kwemera kuhita ijya muri CapCut kugira ngo yiteranye, abona biri kwihuta, urabona biri kugenda bibara bizamuka, uko biragenda bizamuka biragera ku ijana, hanyuma bibe bigiyemo urabona bigeze kuri 90% ku ijana, tayari video zanjye nateranyije nk'izi zagiyemo, urihutisha use nk'ugeze imbere abona akambere aho karangirira ni ahangaha, barimo aka kantu k'agakato wihutishe, niyi dore ahantu irangirira ni aha, barimo agakato ni ukuvuga ngo dore n'indi aho irangirira ahita hajya ahindi vuba vuba, nawe umenya ngo byagenze gute, nuko video ziteranywa urabona nta kundi. Ukimara kubona ko ari byo uhita ukanda hano kuri export ugiye kuyemezamo ibiribwa bare mpaka yagera ku ijana ikaba ibaye video imwe. Hano mpamvu mbikuyemo ngiye kwereka ubundi buryo wateranya video wenda washyizeho nk'imwe ushaka kongera ya kabiri uhita ukanda hano ukareba indi video ushaka kongeraho, wenda tuvuge ngiye nshaka iyi ngiyi nyikanzeho uhita wongera kandi hano hasi ntabwo bigoye, urabona ko ihise ijyaho umuvuga ngo havaho ya yindi n'ubundi warashyize muri CapCut yawe ukahita n'undi, urabona ka karuba guteranya ngaka urabona ihise ijyamo video ya kabiri, ubonye ari byo rero uhita ukanda hano hejuru ukayisevinga tuzasubira ubutaha.